Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Tugiye kuzirikana amasomo matagatifu Kiliziya umubyeyi wacu yateguriye kuri iki cyumweru cya 13 gisanzwe. Dore ayo masomo matagatifu tugiye kuzirikana. Isomo rya mbere turayikora mu gitabo cya kabiri cy'Abami, umutwe wa kane, umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11 ndetse n'umurongo wa 14 kugeza ku murongo wa 16 a. Zaburi iradufasha kuzirikana iryo somo rya mbere ni Zaburi ya 89. Isomo rya kabiri turarikura mu ibaruwa Paul Mutatu fanikiye Abanyaroma, umutwe wa 6, umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 4 ndetse n'umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11. Ivanjiri tuzirikana yanditswe na Mutagatifu Matayo, umutwe wa 10, umurongo wa 37 kugeza ku murongo wa 42. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri Ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira intumwa 12 ati, ukunda se cyangwa nyina kunduta nakwiriye kuba uwanjye. Ukunda umuhungu cyangwa umukobwa we kunduta nakwiriye kuba uwanjye. Udatwara umusaraba we ngo ankurikire nakwiriye kuba uwanjye. Uwihambira ku bugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe ari njye agirira azabuhorana. Ubakiriye neza ni njye aba yakiriye, n'unyakiriye aba yakiriye uwantumye. Uwakiriye neza umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azahabwa ingororano y'ubuhanuzi. N'uwakiriye intungane neza kuko ari intungane azahabwa ingororano y'intungane. Uzaba yarahaye icyo kunywa umwe muri aba baciye bugufi, naho rwaba uruho rw'amazi afutse kuko ari umwishwa wanjye, ndababwira ukuri nazabura ingororano ye. Iyo ni Ivanjiri Ntagatifu. Ubuzima bw'iteka ni ukunda Yesu kuruta bose na byose. Bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe iteka ryose. Uyu munsi Yesu Kristo aje kutwereka aho ubuzima buherereye. Kubaho nyako ni ukwizirika kuri Yesu Kristo. Ubuzima buri muri Yesu Kristo. Yesu Kristo ugomba gukundwa kuruta bose na byose. Yesu ati, ukunda se cyangwa nyina kunduta nakwiriye kuba uwanjye. Ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa kunduta nakwiriye kuba uwanjye. Ushobora kwibaza iki kibazo uti, ese Yesu Kristo aradusaba kwanga ababyeyi bacu? Ese Yesu aradusaba kwanga abana bacu? Ese Yesu aradusaba kwanga uwo twashakanye cyangwa abandi bo mu muryango? Yesu se aradusaba kwanga inshuti yacu? Igisubizo ni hoya. Ijambo ry'Imana dusaba gukunda abavandimwe bacu, yemwe dusaba no gukunda abatwanga. Yesu ashaka kutubwira ko nta muntu umwe, n'uwo yaba umubyeyi cyangwa umwana cyangwa umuvandimwe, ugomba kudutandukanya na we. Tugomba kumvira ababyeyi, ariko ntitugomba kubumvira igihe bashaka kudutandukanya na Yesu Kristo. Tugomba gufasha abana bacu, ariko ntitugomba kubafasha tubatandukanya na Yesu, ahubwo tugomba kubafasha kwizirika kuri Yesu Kristo. Nk'abana, umubyeyi naduca ku ngeso mbi tuzamwemerera, ariko umubyeyi naduca kuri Yesu ntituzamwemerera. Nk'ababyeyi, umwana najya mu ngeso mbi ntituzamutera inkunga. Umwana nakunda Imana tuzabimufashamo kuko aba ari mu nzira nziza. Mutagatifu Monica yakundaga umwana we Agustini,
ariko ntiyamukundiraga ingeso mbi, ahubwo yashakaga kumugarura ku Mana. Tugomba gukunda ababyeyi bacu, abana bacu, abavandimwe bacu, tubigiriye Nyagasani Yesu Kristo. Umubyeyi udasenga ntakakubuze gusenga ngo ubyemere, kugira ngo ukunde umushimishe. Ntakakubuze kugira neza ngo ubyemere, kugira ngo ukunde umushimishe. Ntakakubuze umuhamagaro wawe wo gukorera Imana ngo ukunde umushimishe. Ntukemere umuntu n'umwe ngo agutandukanye na Yesu Kristo. Muvandimwe, ninde ukunda kuruta Yesu? N'ababyeyi se? N'umwana se? N'umufasha wawe se? N'umukoresha wawe se? N'umuyobozi wawe se? N'inshuti yawe se? N'isheri wawe se? N'umuturanyi wawe se cyangwa undi? Niba ari umuntu ukunda kuruta Yesu, uribeshya, warayobye. Isubireho. Yesu Kristo agomba gukundwa kuruta byose na bose. Muvandimwe, n'icyo ukunda kuruta Yesu? Ni siporo se? Ni amasomo se? Ni amafaranga se? Ni ubutunzi se? Ni amatungo se? Ni inyungu zindi se? Ni akazi se? Ni ibitotsi se? Niba ukunda ibyo byose kuruta Yesu, uribeshya. Isubireho. Yesu Kristo agomba gukundwa kuruta bose na byose. Kwakira intumwa za Yesu bituzana umugisha, kuko ari Yesu ubwe tuba twakiriye. Yesu yabwiye intumwa ze ati, ubakiriye ni njye aba yakiriye, unyakiriye aba yakiriye uwantumye. Uwakiriye neza umuhanuzi, kuko ari umuhanuzi, azahabwa ingororano y'ubuhanuzi. N'uwakiriye intungane neza, kuko ari intungane, azahabwa ingororano y'intungane. Mu isomo rya mbere, umushunemukazi yakiriye neza umuhanuzi Elisha. Yabigiriye ko Elisha ari umuntu w'Imana, bimuzana mu mugisha wo kuronga umwana w'umuhungu. Yesu ati, ubakiriye ni njye aba yakiriye. Tumenye kwakira intumwa z'Imana, kuko bituzanira umugisha. Muvandimwe, ni kangahe wakiriye Yesu Kristo mu buzima bwawe? Ni kangahe wafashe Yesu Kristo kurangiza neza ubutumwa bwe? Umunsi umwe mu isomo ry'iyobokamana, nabajije abanyeshuri nigishaga iki kibazo: ese koko uwakira intumwa za Yesu, koko ni Yesu aba yakiriye? Baransubiza bati, yego, ni Yesu ubwe aba yakiriye. Narakomeje mbaza ibindi bibazo: ese koko uwakiriye Petero intumwa ari mu butumwa, akamukiraho cy'amazi yo kunywa, ni Yesu ubwe yakiriye? Barasubiza bati, yego, ni Yesu yakiriye. Ese iyo umuntu yakiriye Papa umushumba wa Kiliziya Gatolika, abigiriye ko ari mu butumwa bwa Kiliziya, ni Yesu aba yakiriye? Barasubiza bati, yego, ni Yesu aba yakiriye. Ese uwakiriye umwepiskopi wacu agira ngo amufashe kurangiza neza ubutumwa yahamagariwe, ni Yesu aba yakiriye? Ni Yesu aba yakiriye. Ese uwakiriye umuntu uwo ari we wese uje kukubwira ijambo ry'Imana, uje kukubwiriza kugira neza, ni Yesu uba wakiriye? Ati, yego, ni Yesu uba wakiriye. Ikigaragara ni uko aba bana bari abahanga. Iyi vanje turimo kuzirikana, bari barayumvise neza. Dusaba ingaruka yo kumenya kwakira neza abo Imana idutumaho, kuko intumwa za Yesu ni Yesu ubwe uzikoreramo, niwe uziha ubutumwa. Twe gufasha intumwa za Yesu kurangiza neza ubutumwa zahawe. Aba turi twese tumenye neza ko tubereyeho Imana, nk'uko twabyumvise mu isomo rya kabiri. Umukristu akurikira Yesu Kristo atwaye umusaraba we. Twabyumvise mu ivanjiri. Yesu ati, udatwara umusaraba ngo ankurikire ntakwiriye kuba uwanjye. Muri ivanjiri umusaraba urashushanya iki? Umusaraba urashushanya ibibazo, ingorane abantu duhura nazo kuri iyi si mu rugendo rugana Imana. Ibyo bibazo cyangwa izo ngorane ntibigomba kudutsinda cyangwa kutugamburuza mu rugamba rwo gukorera Imana. Bavandimwe, kimwe mu bibazo abantu bibaza ni impamvu umwana w'Imana, kugira ngo adukize, yahisemo inzira iruhije y'ububabare n'umusaraba, maze n'ushaka gukizwa nawe bikaba ngombwa ko ariyo anyura. Umusaraba ni indondoro yo kwitanga
ni ukwitanga utitangiriye, utibaburiye ngo ugire icyo usigaze inyuma. Umusaraba ni indunduro y'urukundo. Umusaraba wa Yesu, amaraso ya Yesu, ububabare bwa Yesu, nibwo buzima bw'uwa Kristo. Umusaraba wa Yesu kandi ni imvugo ya bose, nubwo kuyumva cyangwa kuyemera bitorohera bose. Nta buzima butagira umusaraba. Abashaka guhunga umusaraba wa Yesu bagiraho bagahura nawo mu bundi buzima, cyangwa bikaba ngombwa ko bikorera undi utari uwa Yesu. Isi ihora ishakisha ubuzima butagira umusaraba, cyane cyane isi ya none, aho benshi bibwira ko gutera imbere mu bumenyi bw'isi n'ubw'umuntu bishobora gusibanganya umusaraba. Niba nawe ukurikiye inyigisho ushaka guhunga umusaraba, menya ko utari uwa Yesu. Iki cyose se kibi iba ishaka kutwangisha umusaraba wa Yesu. Yesu ati, niba ushaka kunkurikira yibagirwe ubwe, aheke umusaraba we maze ankurikire. Gukurikira Yesu udahetse umusaraba ntibishoboka, no kuyoba. Umusaraba ni icyangombwa cy'ibanze cyo gukurikira Yesu. Intambwe ya mbere yo gukurikira Yesu ni ugufata umusaraba wawe, kuko buri wese agira umusaraba we. Kandi Yesu aravuga ati, buri wese umusaraba we. Ni ukuvuga ko ari umusaraba w'umuntu ku giti cye udasa n'uw'abandi. Umusaraba tugomba gutwara umeze gute? Uwo musaraba ugomba kuba uw'urukundo kandi ugahekanwa urukundo. Ni ukuvuga umusaraba wo kubana n'Imana n'abantu. Iyo umusaraba uhekanye urukundo, uwo musaraba uroroha. Umusaraba tugomba gutwara ni umusaraba wo kubana n'abandi, mu kubabarira, mu kwihangana, mu butabera n'amahoro, mu kumva ko n'undi ari nkanjye, no kumubanza ineza. Ibyo nabyo ni umusaraba uremereye. Igihe umubyeyi Bikira Mariya yasuye u Rwanda, yatwibukije ko umwana wa Mariya cyangwa umwana we adatana n'imibabaro. Mu yandi magambo, umwana wa Bikira Mariya ntatana n'umusaraba. Bikira Mama mubyeyi wababaye cyane, udusabire. Mwari kumwe na Padiri Emmanuel Twagirayezu, umusaseridoti wa Diyosezi ya Nyundo, ukora ubutumwa muri Paruwasi ya Birambo. Nyagasani Yesu nabone namwe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu. Amen.